Buriya nubwo mubona muri Papa Sava harimo abantu barenga 40 ntabwo bose ari batangiranye nabo. No, yatangiranye na Ndimbati bakora duo ari babiri. Barakubita, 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 baza gusanga Papa Sava agomba kugira umugore, bien sûr, ahita ashaka Mama Sava. Basanga ku rundi ruhande bakeneye umuturanyi, ahita yikubitamo ba Fofo n'abandi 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 n'abandi. Wibaze ko njye nagiye muri Papa Sava igeze kuri episode ya 37. Reka da! Oui. Nagiye muri kuri episode ya 37, Ndazisubiramo. mu gihe tumaze gukora ama episode 1000 na shishikariza buri muntu wese kwanza. Reka tubahereze amashyi, ni ukuri. Amashyi twayakayahaye abantu bose bakoze subscribe. Umuntu wese wakoze C'est vrai. subscribe yaradufashije, yaduteye inkunga, kubera ko ubu dufite ababone miliyoni irenga. Ubwo urumva rero, niba uri muri aba bantu rwose bakanzeho, waduteye inkunga, warakoze cyane. Niwo mwanya mbonye kugushimira mu mwanya wa Papa Sava. Wagize neza, kandi mukomeze mukurikire nk'uko n'ubundi kuri iyi channel yacu, channel yanyu. Uruhimbi Podcast rwanyu. Uruhimbi Podcast. Intambwe ya mbere, mu gihe iki kiganiro uri kukireba, mbere yo kuduha igitekerezo, ujye kubanza ugakanda kuri subscribe, kuri s'abonner, et puis ukaza gusharinga ibitekerezo, iyi link abandi, ugakora no kukazogera kugira ngo n'ibindi biganiro bizajya biza uzajya ubireba mu ba mbere. Bibutse ko nta kintu bisaba. Umva, yabibabwiye, bamwita Digidigi. Ni ugukandaho gusa. Cyangwa se abivuge mu ijwi rya Digidigi, muri role ya Digidigi. Bana ba mama, ni ugukanda kuri s'abonner, warangiza ugakanda ku kantu kameze gatya, ugahita ukanda ku kazogera, ubundi uraba ufite rwose accès yo kujya ureba iki kiganiro mu ba mbere, nta kindi kibazo kibaye. Ikindi, ukaduha ibitekerezo aho wumva byagenze neza, ugakandaho nawe ugatanga igitekerezo cyawe, ariko cyubaka, birumvikana. None ibindi byose tugakomeza mu kivandimwe. Mwamwumvishe, nguyu ni Digidigi wanyu uyu munsi. Reka mbibutse mwebwe mufatiye ikiganiro ahangaha, ubu ngubu turi i Paris, niyo mpamvu uri kubona ari kwirenza ka vin de messe. Umwana w'umudive twamunywesheje umuvinyo. No, ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko. Yesu ageze i Kana ahura n'abajene benshi bari barimo, cyane cyane n'abashomeri, ngira ngo kugira ngo abantu bakwiruke inyuma. Njyewe nemera réincarnation. Voilà. Buriya kiriya gihe nari mpari. Ah, tetera. Afite yenda wa mutipe wuriye igiti. Oya, uriya mujene ni oncle wanjye. Ni ukuvuga Noneho ngo dufite icyo dupfana mu miryango. Urabona bano abitwa ba Zebedeyo, uretse ko tutari twegeranye cyane. Zebedeyo ryaho mu Gacyamo, hirya urenze Galileya mu Hirya gato, gatoya. umanuka ku hantu ku gasantere, ahantu Si ibyo se? bacuruzaga Harya ubushera. bya Madarena byakundaga gutegera abajama atarahura na Yezu. Aho. Ah, si hose twari bavuga duturanye. baratuye. Uribuka Cya Papa Sava cyahotsaga imigati.